inzira z'Imana ntizirondoreka. Fata Paulo na Sila jugunya muri gereza. Bageze muri gereza Imana iti reka sasa ubu niho bugiye kuvugwa neza sasa. Reka nigaragaze gato ku murinzi wa gereza, noneho inkuru sasa yamamara iturutse ku buyobozi. Kuko ijambo ry'Imana niryo rirema kwizera mu muntu. Iyo umuntu rero yizeye ngo aba yakijijwe byara. N'ubwo ngo ibyo twahawe ni umwuzuro w'Imana utongerwaho ibyawe, ntibyongerwaho amasengesho yawe, ntibyongerwaho mbese nguvuga ngo nanjye ngo hari icyo nakora ngo ngire ikintu nkiri ishuri. No ntibishoboka. Bivuga ngo rero umuntu wakubiswe yashushanyaga uwo mwigisha amategeko. Murabyumva neza? Noneho Yesu ngo afataga nk'insuzugurwa kimwe na wa Musamariya. Iyo yari umutabazi. Niyo bavuga rero mwebwe abarushe n'abaremere muze musage yawe insuzugurwa umunyanazareti baruhuke. Tugomba ko kunezeza Yesu cyangwa kwakira Yesu ari ukumutekera ifiriti akamutekera icyayi akamukorera koko. Mu gihe Mariya we ijambo iranshimisha ubuzima bwanjye bwose. Baragiye yicara ku birenge bye yumva ijambo rye. Doko we ko ntacyo gukora Yesu ati usibye kwicara ukamwumva. Ariko Marita wahita ukabona ukwiriye Mariya ukabona ukwiriye atazava. Yes. Baje kubaramutsa mwese mu izina ry'Umwami wacu Yesu Kristo. Gitondo cyiza, umunsi mwiza. Kaze kuri buri wese muri amateraniro yacu, amateraniro Satani zirabu. Ngiye kuvuga amateraniro atangira saa 4 kandi bitakibaho. Ngo turi bwige neza uburyo tuzadutangira. Niba saa 4 n'igice ngo ni saa 4 n'igice. Ariko muri saa 4 niyo saha kumvikanye yo kuzajya dutangira amateraniro. Abo twabanye mu materaniro ya mbere rero ngira ngo hari icyo bakuyemo. None twinjiye mu materaniro ya kabiri. Aya materaniro ya kabiri hari ukuntu agenda. Bo turabanza tukakirana niba hari abatangiye abaje ariko bwa mbere hagati yacu. Turabanza tukabiyegereza kugira ngo tubamaremo
cya kintu cyo kwiyumvamo ubushyitsi, ya masonisoni no kwifata n'iki. Iyo tumaze kukwakira ubaye mwene data nyine mu materaniro, nawe ufite uburenganzira bwo kuvuga ikintu cyose nk'uko ucyumva mu mutima wawe. Uko niko duterana aha ngaha. Uba ufite umudendezo wo kuvuga ikintu uko ucyumva mu mutima wawe. Ari ishimwe ukaritanga, ari ubuhamya ukabutanga, ari ikintu umwuka akunyujijemo, icyo kintu nacyo ukakivugira aha ngaha kugira ngo twunguke twese. Haleluya. Amen. Duteranira kugira ngo twungurane. Hano rero ntabwo ari hahandi wenda umenyereye cyangwa se wabaye cyangwa aho twabaye twese turabizi, hahandi uza ugaheruka ugira uteze no kubumbura umunwa wenda keretse bakubwiye ngo semeni amen. Tugiye nawe niwe uvuga ngo amen, ariko ubundi batarabikubwira uraza ukicara ugategereza ifirimbi ya nyuma ko bagusezerera ugataha. Ibyo utahanye n'ibyo ntubaza utari kwa aho hantu ko nta wumvise neza. Ibyo hano ntabwo bikora. Hano buri wese ahava anyuzwe kandi n'ikitamunyuze akakivugiraho, uvuga ati jyewe rero buriya ntabwo nyuzwe kubera ko mudusomeye aha, ariko aha ngaha naho havuga gutya. Niyo mpamvu jyewe nemera ibi, aba ntahamanya nawe kuri ibi. Icyo nacyo kikadufasha ukamenya ngo kumbe hari ahandi havuga gutya na gutya. Kuko nta kindi kiduhuriza aha ngaha. Duhurira aha ngaha kumanyagura wa mutsima w'ubugingo, ari ryo jambo ry'Imana. Ntabwo rero ari warya umugati wangiritsemo ukuntu umwanya rugo, kuko burya ntabwo wangirikira rimwe. Hari ahantu ubona haje uruhumbu, ahantu haje uruhumbu kubera amerwe cyangwa se kubera gukunda umugati. Burya byagombye kukwereka ko iki kintu kimaze igihe kidakwiriye kuribwa, ariko kubera yuko ushaka kukirya urabigenza, urareba hahandi uruhumbu rwaje uhikize uriho rero wiyumvishe ko hasigaye ari hazima, ukahabatiza ubuzima kandi nawe ari aho hantu. Urabyumva rero, hari abantu kabisa baba bafite ikindi bagamije kitari ukuri kw'ijambo ry'Imana. Noneho bakumva umuntu ashaka gukora hahandi umutima uri, hahandi hagaburaga wenda umuntu akaba ashaka gusa n'ukoraho. Ushobora no gutera ikorasi n'umuyobozi wa gahunda, uyu nguyu agiye kutuvangira sasa. Noneho umuyobozi wa gahunda akaba yabyumvise kera n'agashyiramo gakorasi, bati rero nibutse ko hari gahunda zimeze uku n'uku, none mwene data yari afite ubuhamya, reka tubanze tumwumve. Ibyo mwene data yari amaze kuvuga kurema birahagije kugira ngo dusaranganye umwanya. Ubwo nkaba nabyumvikanyeho na Venuste nyine. Venuste ndagafatiraho noneho yambaye akayoza neza, aho kugira ngo bayubike bakayoza sasa kugira ngo yakire. Iyo kintu muracyumva? Nuko bigenda. Hano rero ni mu mudendezo, nta kindi tugamije, nta kindi tugendereye. Tuza hano kugira ngo dusangire ijambo ry'Imana nkuko muze kubivuga, ryarindi ni fresh rivuye ku Mana direct, apana bya bindi maranye imyaka hano mwe byo muri kajenda. Hari byo kurya by'umwuka zagagiye muri agenda. Noneho waba waje mu materaniro rero barasaba nimba hano batavuze baravuga ngo iki kandi bazi nk'umukozi w'Imana. Reka ajye muri agenda ndebe harya yatariki cya kindi niyariko gatera aho ngaho. Kirya cyari kuri rya tariki nyine, cyari kijyanye na cya gihe. None ukizanye hano ngo bigende bite? Ko hano bari bakeneye ikintu kiri fresh.
niyo mpamvu rero hano muri uwo mudendezo w'abana n'ubundi tugira dutya tugasuzuma tukareba nubwo byose bivuzwe nubwo byose bivuzwe ariko kandi hari umugabo nkunda rwose bigeze kwigisha hariya ku nkuru nziza. Ku nkuru nziza bari bamenyereye hariya amateraniro nyine ya saa sita kuko n'ubundi babikoraga kera. Rero bigitangira byari bishyushye ku buryo hariya niho hari agatuti k'abakozi b'Imana bakiri bashyashya nyine batangiye umurimo kugira ngo agaragare amenyekanishe umurimo we, nyine agasaba yuko nawe bamupanga akajya kuvuga ubutumwa hariya saa sita. Yahagera nyine akivugira ibye, ejo undi nawe akajyaho nawe akavuga ibye, undi akajyaho akavuga ibye. Noneho rwose ntabwo ari ibanga uriya Pasiteri Gatabazi wa Assemblée de Dieu niho bigeze kuvuga atangiye kwigisha avuga mu Kinyarwanda kabisa, avuga rimwe mwumva kabiri. Aravuga ati sasa ati uko mumbona ahangaha ngiye nikundira agasambusa, nkunda agasambusa byasaze. Atariko rero burya agasambusa kagira ikibazo, hari igihe ugatapfuna ukumva utapfunye akabuye, utapfunyiwe mu isambusa. Ati rero ugiye kubera kuyikunda ati ntabwo ushobora kuyicira. Iyo ntapfunye mwumva mwakabuye, gerageza uburyo nkayungurura n'ururimi, bashaka uburyo ncira akabuye nkamira sambusa. Baramwumvise ndavuga ngo uyu nguyu rero aradukosoye, kuko hano ubundi bantu baramiraza tu bije byose ni haleluya. Wenda mwebwe ntabwo mwakunze kuhateranira. Hariya hari abantu bashyuhaga buri munsi, bipfuye biboze bikaze bimeze bite byose tuniha n'urusaku tuniha amina haleluya, asimbukana za mushwari niki nk'abafana mbese biki ntacyo yumvise ntaki, ariko arashyushye tuze ashyira mwako kanzira bari warabyumvise se. Izi mvange kweri turyanga twebwe rero hano natwe ni nk'ubu ntabwo dupfa kumiraza icyo kije cyose. Mbona se ngo si ijambo ry'Imana, mbona se ngo si ijambo ry'Imana yavuze iriya uko yasomye muri Bibiliya gusa biba ijambo ry'Imana. Ijambo ry'umwuka turaryumva. Iyo rije ari umwuka buri wese aravuga ati amen. Ariko iyo atari umwuka kabone nawe uzabivugitse neza, ari ijambo rivuye muri Bibiliya, uzabona abantu hano bameze batya aho guteza amatwi bakureba gutya. Abantu bari kumva cyangwa bari kumva barumva sana, ahubwo ni wowe ufite ikibazo. Hari umupasiteri ejo twaganiraga kuri telefone wo mu Bwongereza, umuntu twabanye nyine nawe urumva ni umupasitori bakoranye n'umurimo w'Imana n'iki. Noneho sinzi rero abantu yambajije ko gituma tutabakira nyine ngo baze bavuga ubutumwa ahangaha nabo niki, nabwo ariko twebwe ntawe dukumira hano kabisa. Ntihagira ukubeshya ngo hari umuntu wamubujije kuvuga hano azaba kubeshya, ahubwo barahatinya. Hano barahatinya ko atapfa kwivugira ibyo abonye hano, ubwo adashobora kuva hano atabonye ikintu cyitwa ikosora. Ubwo ntabwo tuza gutakaza umwanya hano, nta bintu by'amasantima hano, nta bintu byo kujya tuza kumva ijambo ry'Imana, kandi rigomba kuba ari ijambo ry'Imana nyine rizima. Iyo atari rizima turarishungura tukaryubaka. Sasa icyo cyanditswe uragisomye n'ibyo, ariko icyo usomyemo ntabwo ari cyo, ntabwo ari cyo. Rero ntibibakange. Ubwo nabwiraga abashyitsi, abasangwa bo barabizi. Abashyitsi turabakira tubakuremo ubushyitsi, noneho muhinduka abasangwa. Nimumara kuba abasangwa ndabinginze ntimwifate, ariko niba ari ibyanyu mwifate, kuko hano ntibicamo. Ariko niba ari iby'Imana ukaba uhamya neza ko uyobowe n'umwuka,
ari ukuvugishije ewa n'ubu ndi kuvuga ahangaha wasimbukira ukasaba mikuru ayiguha kabisa ngaho tubwire none ukatubwira sasa ibyubaka umukumbi cyangwa se abana b'Imana. Amen. Ya tugiye kwakira niba ari bwo bwa mbere duteranye natwe haguruka tukwakire, haguruka twibwire tukwakire, ibyo by'ubushyitsi bivemo noneho dusangire umutsima wa none. Karibu bwo bwa mbere mwene data haguruka twibwire amazina yawe nawe twitse. Amen. Zamura ijwi kirakumva. Banyita Ndayisenga Aroni. Ndayisenga Aroni Wandurutse ku Murindi. Wanifuje kuza guteranya hano. Minda. Ya. Ndayisenga Aroni aturutse ku Murindi, kandi ku Murindi tumaze kugira bene data benshi. Buriya ku Murindi hari icyo hari kuvuga. Akira mwene data. Haleluya. Amina. Haleluya. Amen. Nanjye nitwa Denzako Elize. Naje nurutse Nyamata. Wanifuje guterana namwe Imana y'umugisha. Ya, Denzako Elize. Elize nawe aturutse i Nyamata. Mama haguruka nawe. Ese nashimye. Haleluya. Nanjye nitwa Mukankusi Juliette. Yego. Ubwa mbere neraniye hano umushyitsi akunda gusabwa kuri radiyo. Maze igihe numvira kuri radiyo ariko uyu munsi nabohotse nsanga. Juliette tuyagana. Juliette atuye ku Gisozi. Aba mu Gisozi nabo bari kuza. Haleluya. Amina. Nanjye nitwa Umuhoza Angelique. Umuhoza Angelique. Yubatse afite abana 4. Nanjye narararitswe mwene data Ange. Ku rubuga niho mboneka. Yes. Ndakurikirana ku rubuga. Umunsi rero nifuje guterana nawe. Yego mama. Naguye neza. Amina. Umuhoza Angelique. Umuhoza Angelique rero yatumiwe na Ange. Ndumva ko bijyana. Angelique yatumiwe na Ange. Nanjye natumiwe. Uyu ni umuhungu wawe. Na Imana ishimwe neza. Rero Imana ibaho wowe ntabwo watwibwira. Yego. Amina. Kayigenwa Ange Claudette. Nta muntu wanzanye hano yatambutse gutya Imana iguha mama. Wewe witambukiraga tu noneho rukuruzira kuza nta muntu muhuye. Rega Imana irareka kwishima. Ibintu rero n'uburyohe. Rero ngiye kubasangiza icyo numva gihata umutima wanjye. Hanyuma namwe mukanya murambwira namwe kibafasha kugira ngo usangire. Gihata umutima wanjye rero kiri muri Yakobo. Yakobo Yuda. Ariko uyu nguyu nawe ni mwene wabo na Yakobo, ni mwene se wa Yakobo. Uyu Yuda. Pana Iskariyoti. Yuda mwene nyina wa Yesu. Uyu yavukanaga na Yesu. Bibubwiye mu Gatolika ariko yakomerera nabi. Uyu ni mwene Mariya wanditse ibi. Yuda yavukanaga na Yakobo. Uyu nawe wanditse igitabo cyangwa urwandiko rwa Yakobo. Baravukanaga kwa Mariya bangaba. Ntabwo mwari mubizi? Ntimwari mubizi? Abandi bene nyina ba Yesu. Ariko rero ikintangaza, ariko Yesu ni mwiza kandi abamurwanya ntabwo bazamushobora. Kuko niba hari abantu bamurwanije ba mbere naba ba Yuda. Yuda na Yakobo barwanije Yesu akiri mu mubiri. Uzi ukuntu bamushinyagurira? Nese uracyara ukora iki? Umunsi mukuru ubwo
wazamutse ko abandi bose bashaka kugaragara bagiye Yerusalemu ku munsi nk'uyu ngo uracyakora iki hangahara wagiye nawe bakakubona bakakumva ariko umva ukuntu Yuda rero amaze kubona kugira ngo uvuga batarabona Yuda igice cya mbere nyine n'ubundi ni igice kimwe none duhere ku murongo wa mbere wenda tugeze ku wa 4 Yuda turahera ku murongo wa mbere tugeze ku wa 4 haragira hati Yuda imbata ya Yesu Kristo kandi mwene se wa Yakobo ndabandikiye mwebwe abahamagawe bakundwa kuko muri mu Mana data wa twese mukarindirwa Yesu Kristo. Wa muntu wamurwanyaga mbere ahindutse imbata ye ntabwo bavuze ati grand frere ubundi yarakirimo kamere yari kujya yirata ku bana akavuga ati jewe Yuda petit frere wa Yesu Kristo ikari kujya vuga none bayimbata uyu Yesu abarwanye kabisa tuzaba tureba Yuda imbata ya Yesu Kristo kandi mwene se wa Yakobo ndabandikiye mwebwe abahamagawe bakundwa kuko muri mu Mana data wa twese mukarindirwa Yesu Kristo. Imbabazi n'amahoro n'urukundo bigwire muri mwe. None ku murongo wa 3 sasa bakundwa uko nagiraga umwete wo kubandikira iby'agakiza dusangiye niyumvisemo ko mpaswe no kubahugura kugira ngo mushishikarire kurwanira ibyo kwizera abera bahawe rimwe bakageza iteka ryose. Namba ryoshye sana kuko hariho bamwe baseseye muri mwe rwihishwa bagenewe kera gucirwaho iteka n'abantu batubaha Imana bahindura ubuntu bw'Imana yacu isoni nke bakihakana Yesu Kristo ari we wenyine databuja n'umwami wacu. Hano harimo amagambo abiri. Ijambo riri ku murongo wa 3 ni ijambo rishishikariza bene data cyangwa se abantu dusangiye kwizera gushyira hamwe kurwanirira ubutumwa bwiza ngo bakundwa ubwo nagiraga umwete wo kubandikira iby'agakiza dusangiye niyumvisemo ko mpaswe no kubahugura kugira ngo mushishikarire kurwanira ibyo kwizera abera bahawe rimwe bakageza iteka ryose. Nagira ngo uyu munsi tuganire kuri iki kintu. Ni gute twarwanirira ibyo kwizera? Ese ubundi umuntu yizera byagenze bite? Ni iki gikorwa kugira ngo umuntu yizere? Ushaka kurwanya kwizera cyangwa ushaka gukumira kwizera wakora iki? Cyangwa se nanone ushaka ko kwizera kuremeka mu bantu nanone wakora iki? Muri ibi bintu mugabo niwe watanze waciye umugani ejo bundi ngo ushaka kwica imbwa rugira rute ngo ruyiziba amazuru ntabwo ari amatwi. Ushaka kwica imbwa ruyiziba amazuru. None niba ushaka kuyica rero urumva icyo ugomba gukora ni iki? Ni ukubanza kuyiziba amazuru. Niba ushaka kwica kwizera nabyo urabigenza ute? Nushaka kwica kwizera urabigenza ute? Cyangwa se nanone usenya ijambo. Usenya ijambo niba udashaka ko abantu bizera usenya ijambo cyangwa se ukarigoreka cyangwa se ukarikumira cyangwa ugafunga akanwa. Bashaka kuvuga ahari uko niko bagize intumwa z'umwami wacu Yesu Kristo niko byazigerekeye kugira ngo ubutumwa bwiza budakwira mu bantu bose kandi mubafate mujugunye mu nzu z'imbohe hariya bagafata bakajugunya
kumva uko bajugunyeyo mama ubutumwa bwa Yesu ntabwo ushobora kubuzibira, ntibishoboka. Ubutumwa bwa Yesu Imana ni multi system, inzira z'Imana ntizirondoreka. Fata Paulo na Sila jugunya muri gereza, bageze muri gereza Imana iti reka sasa ubu niho bugiye kuvugwa neza sasa, reka nigaragaze gato ku murinzi wa gereza, noneho inkuru sasa yamamara iturutse ku buyobozi. Paulo na Sila ndani barimo indani, ubuntu bw'Imana bubajeho, batangira guhimbaza. Bahimbaje, imiryango ya gereza irafunguka. Ifungutse, umukuru wa gereza ati ndapfuye, aba bantu baracitse, bigenze barataoya, turi hano, humura. Muri hano turi hano n'abafungwa bose ngaba mwebwe muri bandi, muze hano mumbwire neza ibi byanyu ngo iki? Izere Umwami Yesu nawe urakira n'umuryango wawe wose. Okay, ubu ndizeye n'umuryango wanjye wose. Arakukanya arabatijwe, arabomboye, agiza ogera ngo yaracecetse. Yabwiye n'akadogoye n'abagarde korwe cyangwa se rabize hari iki uyu Yesu abani hatari. Yesu hatari, uyu nabwira umuturage, uri yabwira ubutumwa bwiza urakwira. Yesu atutse batanze ruswa abayobozi n'abakuru b'amadini, ati ntimuvuge ko yasutse, muvuge ko baje bakamwiba bigishwa yibye umuramba, ariko pana kwangu yasutse. Turabaha menshi, muraduha menshi, angahe? Miliyoni 5 sawa, muzane. Noneho yagera mu rugo akabye umugore ati sasa ukamenye abagore ndabazi muze kuvuga dore miliyoni 5 hano, wa muntu yazutse ariko natasiyo ntubivuge dore twirire amafaranga ubundi duceceke. Yati okay sawa, sibwamanutse hano muntu muri commercial, yeza muri commercial akubise mu gitenge cyiza cya siperi, urukweto niki, reka razahore na mukayeme, hore na mukayeme, mukayeme atakuse mama dakweli ibintu peri ko mbona bikaze. Yati birakaze nyine, yazutse muturi kurya kwifaranga nivyo ngibyo. None akagenda kuri babandi, iyo inkuru yatangiye kugira gutya, nanjye nimutama nanjye ndabivuga, nimutama nanjye ndaboneka fata nawe ariko uceceke. Kumva uko niko bigenda uzamamara. N'igihe cy'itotezwa ry'itorero rero uko niko bicaga umwe hagakizwa 100. Bigeze bararira atari ko ibintu turi gukora sasa ntacyo bimaze. Kuno mushaka kwiharira ijambo se ngenyine kandi kugira ngo namwe mbumve. Noneho ndavuga rero hano ndi kwibaza kurwanirira ibyo kwizera twakora iki, kuko uyu nguyu arashaka kuvuga iby'agakiza, nibyo yumva yagombaga kuvugana n'abana b'Imana cyangwa biganire nyine ibijyanye n'agakiza, ariko yibutse yuko hari abacengezi ushobora kubinjiramo noneho bagapfobya bwa butumwa ushobora gutuma abantu bizera. Avuga ati wapi nashaka kubabwira ibi ariko noneho ndumva ndumva mpatwa kubabwira n'ibi nabyo. Muri ubu gihe icyo yashakaga ni ukwiganira nk'uko tuganira hano, tukivugira iby'agakiza, kuntu muri Kristo Yesu twababariwe ibyaha. Hari urubuga rumwe nzi hano hanze ruhora muri ibyo ngibyo, twarababariwe, ijuru ntirikorerwa, twaracunguwe, n'ibyo gusa biberaho. Ariko kugira ngo bazinjirire no handi barebe ni gute twarwanirira ibi bintu byo kwizera abantu bahawe rimwe kugeza iteka ryose, twabirwanirira dute? Si ugucira inzira ubutumwa bwiza, kuko ijambo ry'Imana niryo rirema kwizera mu muntu. Iyo umuntu rero yizeye ngo aba yakijijwe byarangiye, ariko niba udashaka ko yizera ni ukuvuga ngo urafunga umunwa nyine, inzira y'agakiza urayizitira. Yuda rero ati bakundwa, ubwo nagiraga umwete wo kubandikira iby'agakiza dusangiye, niyumvisemo ko mpaswe no kubahugura
kugira ngo mushishikarire kurwanira ibyo kwizera abera bahawe rimwe bakageza iteka ryose. Bashishikarize kurwanirira ibyo kwizera. Natwe rero hano reka mbabwize ukuri, hano iri torero ryitwa umutima wa Kristo, hano turi nka pipiniyeri y'ubutumwa bwiza. Ahangaha niho twitoreza, niho twitegurira gutera ibitero ki zo kwamamaza ubutumwa bwiza. Tekereza aba bantu bose bamaze gusobanukirwa n'ibanga ry'ubutumwa bwiza, twese tumaze kurisobanukirwa, none umwe agacaha undi agacaha undi agacaha, mwumva hakorwa iki? Yesu yasize 12 bavamo umwe nawe arimanika, ngira ngo ni nawe wapfuye mbere ya Yesu. Asigara 11. Ariko icyakozwe kugeza amagingo aya ari nabyo Yesu yavugaga ati naje gucana umuriro. None kumaze gufatwa ubu ndacyategereje iki? Kugira ngo yavugaga ko afashwe ari kubera yuko Yerusalemu yose yakijijwe? Uyarebaga muri babandi 11 kavuga ati abangaba icyo bumvise baracyumvise, n'icyo batarumva kuri Pentekote nzakibumvisha. Nimara kukibumvisha bwa bwoba bari bafite bazabushira, noneho bajye ku karubanda bavuge. Nibavuga uriya Yakobo kwanza bazamwica, nibamara kumwica hari ukuntu Herode nanone azashaka kwiyongeza Petero, ariko ashaka kwiyongeza Petero hari ukuntu nzabigenza kugira ngo ari n'abafungwa, ari n'abarinzi ba gereza, ari n'abakuru b'amadini babasha gusobanukirwa ko ndi muzima. Umwe ntapfuye, uwo ntabaye igitambo yihesha icyubahiro. Bari ukuntu babafataga bakabajugunya mu nzu y'imbohe, none bamara kubajugunya mu nzu y'imbohe ngo bakikanga abandi bari mu rusengero. Hahandi inteko yateranye kugira ngo ibacire urubanza, igatuma abasirikare mujye muri gereza, mujye gukuramo twa tugabo twigiza karakajya, mutuzane hano tuducire urubanza. Abandi bagenda bagerayo abantu ntabahari gute? Bandi bati wapi, dore tubasize hano mu rusengero bari kuvuga ubutumwa hariya. Banyuze he, byagenze biti wapi? Kugira ngo yego agatendo nkako kakorwaga haburaga bizera barizeraga, ubutumwa bwiza bugakomeza. Hari ikintu rero dukeneye kumenya neza no kumva neza, ni iki kintu kijyanye no kurwanirira ibyo kwizera. Twabirwanirira tute? Abacengezi bose simbavuzeho bari hariya hasi n'abagandi barabavugaho ntacyo. Ariko numvise iki kintu aricyo kimpata. Duprofite. Uzi ikintu kitwa ngo profite, ariko ntidutakaze umwanya, akanya tubonye kose tugaprofite, tukungukiremo. Ntituze gusohoza umuhango wo guterana gutya gusa ngo dusubireyo nk'uko twaje. Reka tuvane ingamba nshya hano, kandi zose zigamije kurwanirira ibyo kwizera. Imana ibaha umugisha. Nkeneye kumva abandi nabo biyobozi wa gahunda ni yawe. Harakoze cyane. Numvise ijambo ry'ibitangaza aho rituruka. Amagambo yavuze ntabwo numvise ko harimo n'ijambo ry'igitangaza ryabaye ibyo kurya hanze ahangaha. Ntabwo ijambo ry'igitangaza ari ry'abakijijwe, ni iry'abapagani kugira ngo bamenye Imana. Rero niba umuntu yihandagarira akavuga ngo akoze igitangaza, bamubona uti niwe muntu w'Imana. Hoya, Imana yihesha icyubahiro kugira ngo abantu bayimenye batayizi. Ariko si uko uyu nguyu ari we ufite ibintu birenze iby'abandi. Iriya ni imirire nyine umuntu aba yishakira, ntabwo itagize aho ihurira n'ijambo ry'Imana.
reka twe gutinda tujye kwinjira mu mwanya mwiza kugira ngo umuntu wese ufite icyo yumva Imana yabamukishijemo kugira ngo akidusangize ni umwanya wa buri wese. Urahabwa ikaze, si wari usanzwe aha, si umushyitsi, ubu twese twabaye bamwe, twamaze kuba umuntu umwe. Icyo ufite rero waba umushyitsi urakizana tugisangira, waba umusanga urakizana tugisangira, uko umutima wawe waguhata cyangwa se icyo wumva uri budusangize kugira ngo itorero ryunguke, ni umwanya wa buri umwe wese. Shima Imana ko yigeze kwakira ubutumwa bwiza nyamara kubwakira. Iyo umuntu akibwakira nyine ahura n'amajwi menshi amwongorera n'andi agenda yumva hirya no hino. Numva bwije ukuri ukuntu nanjye nahirimbanaga nshakisha uburyo nazajya mu ijuru, nkiyiriza ubusa ngasenga, mbese nkavuga nti ndirinda ibyaha nkanatura ku manywa na nijoro, mbese nanagera mu nzu nkashakisha uburyo nisuzuma nkiyinira kugira ngo Yesu ataza kugaruka wenda mu gicuku cyangwa mu ijoro ntatunganye. Ariko nabwo nsanga ibyo ni ukwishuka, kuko n'ubundi kuvuga ngo uritunganya, ntabwo wakwitunganya, ntibishoboka. Ntabwo wakwitunganya, ahubwo ijambo ni ryo ritunganya umuntu agatungana. Haleluya. Dusomye ijambo ry'Imana kugira ngo tuzagenda twasoma ubutumwa bwiza bwa Luka igice cy'umurongo wa 25. Ubutumwa bwiza bwa Luka igice cy'umurongo wa 25. Umugani w'Umusamariya n'umunyambabazi. Nuko umwe mu bigishwa uwigisha amategeko ahagurutswa no kumugerageza ati, mwigisha, nkore nte kugira ngo ndagwe ubugingo buhoraho? Nawe aramubaza ati, byanditswe bite mu mategeko, icyo uyasomamo ni iki? Aramusubiza ati, ukundishe Uwiteka Imana yawe umutima wawe wose n'ubugingo bwawe bwose n'imbaraga zawe zose n'ubwenge bwawe bwose, kandi ukunde na mugenzi wawe nk'uko wikunda. Yesu aramubwira ati, unshubije neza, nugenza utyo uzagira ubugingo. Ariko uwashatse kwigira shyashya abaza Yesu, harya mugenzi wanjye ni nde? Yesu aramusubiza ati, hariho umuntu wavaga i Yerusalemu amanuka i Yeriko, agwa mu gico cy'abambuzi, baramwambura, baramukubita, barigendera, bamusiga ashigaje hato agapfa. Nuko umutambyi amanuka muri iyo nzira, amubonye arakikira arigendera. N'umureba ahageze nawe abigenza atyo, amubonye arakikira arigendera. Ariko Umusamariya wari mu rugendo nawe amugezeho, amubonye amugirira impuhwe, aramwegera, amupfuka inguma, amwomoza amavuta ya elayo na vino, amushyira ku ndogobe ye, amujyana mu icumbi ry'abashyitsi, aramurwaza. Bukeye bwaho yenda idenari 2 aziha nyir'icumbi ati, umurwaze, kandi ibyo uzatanga byose birenze ku byo gusigiye nzabikwishyura ngarutse. Noneho utekereza ute? Muri abo 3 ninde wabaye mugenzi w'uwo waguye mu gico cy'abantu, waguye mu bambuzi? Aramusubiza ati, ni uwamugiriye imbabazi. Yesu aramubwira ati, genda nawe ugira utyo. Haleluya. Somye aya magambo Yesu, ubutumwa bwanditswe na Luka, dusomyemo Umusamariya w'umunyembabazi, dusomyemo na nyir'icumbi n'abambuzi. Hariho umugabo wamanukaga ava i Yerusalemu agiye Yeriko, agwa mu gico cy'abambuzi, umurenga amunyuraho arakikira
arigeze. Gukikira hari ijambo risa n'itakuta, ni ukwicira hirya wabonye icyo wagakoze ariko ntugikore, ukiciraho ukigendera. Urabona umuntu arimo aragaragurika hariya ariko ebana ibyo ntibindeba, agakikira akigendera nyine. Umuriro wamunyuraho arigendera, umutambyi nawe amunyuraho arigendera. Ibyo byashushanyaga ko isezerano rya kera ritari kugira icyo rimarira umuntu, kuko umutambyi n'umulewi ni isezerano rya kera. Bamunyuraho barigendera. Ngo ariko umusamariya w'umunyembabazi wari mu rugendo, ngo amubonye amugirira imbabazi cyangwa se impuhwe. Haleluya. Ni ukuvuga ngo hari ijambo nasomye havuga ngo nubwo Aburahamu atakumenye, sinibuka n'undi ntakwiteho, ariko ngewe iyo ni Imana yavugaga. Kandi abo ngabo ngo ntibigeze bakumenya, ntibigeze banakwitaho, ariko Imana yo. Noneho Ezekiyeli we hari aho yanditse aravuga ngo nagusanze wigaragura mu ivata ryawe, ndavuga ngo ubeho, uhera ko ubaho. Reka mbabwire, abo bantu babyaye ako kana ngo barakabyaye habe no kugenya, niko kugenya. Ubwo bagira ngo bivuge mu cyaro rero bataje gusharira bamenye ibyari. Barafashe bajugunyana, mbese abo nyina yarabyaye birarangira, mbese acaho yahise acaho ajugunyaho arigendera. Kwanza kariya kana kari gupfa pe, kari gupfa, nta n'ubuzima kari gasi, kuko iyo urureri rugifatanye n'ingobyi ubundi ugomba gupfa utahatabayeho gutabara ngo bagenye vuba vuba bahite bazirika ku rudodo, byari kuba birangiye. Iyo ni imvugo y'abantu bakuze, wenda hari abasore bakiri batoya n'abakobwa bakiri batoya batabyumva, ariko nawe wabyumva kuko ni ukubyara mu buryo busanzwe. Umwana atari yatandukanye n'ingobyi yari arimo, akamubyara umwana asohokana n'ingobyi, basi wahita yicira. Ngo wari waratawe ku gasozi, umva uriya muntu yari twebwe, twari twarajugunywe neza, ngo nta n'utwahi tegera kugira ngo ubyare. Umva, nta n'utwahi, nta n'utuvuta twari twokanye, twari twarajugunywe. Mbese uriya mwana yari mfite no kuribwa n'inyamaswa bikarangira, ariko ubuntu bw'Imana, ubuntu bw'Imana nibwo bwadusanze aho twari turi kwivuruguta mu byaha byacu, nuko Imana itunyuzeho. Nk'uko n'uyu muntu wagize ngo se uyu muntu ashushanya kera, hari igihe se amategeko atatunyuzeho, ariko ntabwo yagukiza. Reka da, amategeko nuvuga ngo Mose nta mbabazi agira. Iyo mvuze ngo Mose nta mbabazi agira, mba mvuze amategeko. Ni ukuvuga ngo twebwe twari twarakubiswe, niko mu mvugo y'iki gihe babyita. Twari twarakubiswe, turamburwa, mbese twambuwe agaciro, twamburwa. Uwo Musamariya ashushanya Yesu. Uwo nyiricumbi rero ni umuntu wahawe ibyangombwa akwiriye komoza uwo muntu mpaka akize. Yaramwomboye amavuta ya elayo na vino, amushyira no ku ndogobe ye. Si indogobe ye, hari umuntu yayatse ngo bavuge ngo nizi iyo ndogobe ngo mbone ukuntu abantu bishyiriraho umuntu wawe. Hari umuntu yayatse? Ntawe. Amavuta hari umuntu yigeze ayaka? Ntawe bari bayafatanyije. Iyo vino hari umuntu yigeze ayaka?
nabyo byari ibye. Ibyo byose amujyana mu icumbi ry'abashyitsi. Aravuga ati, amuha nyir'icumbi, aravuga ati umurwazi. Afata n'idenariyo ebyiri arazimuha, aravuga ngo umurwarishe ibi, nugira ibindi unatanga birenze ku byo ngusigiye nzabikwishyura ngabo. Urumva ko nta kintu na kimwe nyir'icumbi cye cyari kirimo. Ni ukuvuga ngo twese uko turi ba nyir'icumbi. Ibintu wahawe ni ibyo kugira ngo umfashe, nta cyawe kirimo. Niyo mpamvu n'ubutumwa bwiza tuvuga tubuvugira ubuntu, ntabwo dushyiramo ibiguzi ngo tuvuge ngo ndakubwira ngo ijambo ari uko ubanje ngo hari abantu twari dufite muri ririya dini bebana ngo tujye mu biciro ngo uzava ngahe. Nawe harwa n'umuhanzi wigeze gutumira umuntu, abajije kumutumira amwoherereza 40,000. Mu kanya gatoya imvura ikubye gatoya, ati rero hano imvura irimo kuri telefone, tubwo ni ukunyohereza n'imodoka yo kunzana n'40,000 abiri, tubwo ni ukunyohereza n'imodoka yo kunzana kugira ngo baje kuza. Nyine nta kundi yari kubigenza, nyine niyo myizerere ihari mu madini, ahubwo nyine ko uwo muntu ari buza agakasoringa abantu noneho bagatanga amafaranga. Hari abantu nyine bazi ngo gusatura, bazi ibyigisho nyine bigutekinika mu bitekerezo ku buryo uri buvuga uti nanjye umurimo w'Imana ndawukora. Telefone nyine agakubita hari yibase, umuntu ufite telefone nayizane nzi ko Imana iri gukora igitangaza ataye. Hari umubyeyi uherutse kumbwira aravuga ati agatelefone kanye naragatanze, babwira ngo ndahita mbona bambwira ngo ndahita mbona sinayibona. Abantu tugenda duhurira nabyo mu madini. Noneho akaba ati ugende ufate televiziyo yawe uyizane uyikoresha umurimo w'Imana. Imana ishobora no guhita iguha furati. Uzane ka sharupe gatoya, furati ishobora guhita iza. Ngira ngo ibyo sinanabitira mwese muzi ko byari byo birimo kugirwa mu madini, ntabwo ari ugusebya amadini, nabibayemo kenshi. Ibyo n'ubu biraba, ntabwo ari igitangaza. Hari uwo bita Damascene wagenda yigisha ngo tanga Isaka wawe. Sinzi niba hano hari umuntu. Tanga Isaka wawe. Uyu munsi urabizi ko Aburahamu yatanze Isaka we. Nawe rero utanga Isaka wawe. Imana idufashe tugirire neza iyo yatumye iyo myambi twari twararashwe mu bwonko ihubuka bikitura hasi. Rega twari twararashwe mu bitekerezo. Ko iyo umuntu ashatse kugutwara ibyawe akoresheje tekinike, burya aba yakurashe mu bitekerezo. Iyo umuntu ahora akubwira ngo hora watura kugira ngo ukunde ubabarirwe, aba yarakurashe mu bitekerezo. Imana itugirire neza kandi Imana idufashe. Noneho uwo mugabo ngo yaragiye ararwazwa muri iryo cumbi. Urumva kwanza nta kintu nyir'icumbi cye yashyizemo keretse kwemera gusa kurwaza uwo muntu kandi akazahembwa agarutse. Kandi urumva n'ibikoresho akoresha avura uwo muntu nta na kimwe cy'uwo muntu kirimo, nta na kimwe kirimo. kandi yari idenariyo ebyiri arazakire nize se niza nyiri iz'uwo Musamariya w'umunyembabazi. Nize mvuge ko ari impano yahawe yo gufasha. Yarakoze kandi kunganira. Ni impano yahawe nk'uko nyine pasiteri yihawe, kandi akayihabwa nawe ukayihabwa nawe nkayihabwa. Ni ukuvuga ngo ibyo twahawe ni umwuzuro w'Imana utongerwaho ibyawe. Ntibyongerwaho amasengesho yawe, ntibyongerwaho mbese ngo uvuge ngo nanjye ngo hari icyo nakora ngo ngire ikintu nkiri ishuri. No, ntibishoboka. Ibintu wahawe ni ibya Yesu,
yarabiguhaye kugira ngo ubibwire. Na Yesu yabwira intumwa zarazibwira ngo mujye mu mahanga yose mubwire abaremwe bose ubutumwa bwiza, kandi ndi kumwe namwe nkomeresha ijambo ryanjye ibimenyetso n'ibitangaza. Ni ukuvuga ngo icyacu ni ukugenda, kuko hari n'igihe ugenda ntumenye igihe winjire mu butumwa bwiza, ugashiduka gusa urimo ubwira umuntu ubutumwa bwiza, kandi ntiho biramukanye, ntihovuze ngo uraza kubwira umuntu ubutumwa bwiza, ariko ugashiduka uwo mwuka w'ubutumwa bwiza uzamutse, ukumva urimo urabwira umuntu w'ubutumwa bwiza, ukabumuganiriza. Imana idufashe kandi Imana itugirire neza. Ni ukuvuga ngo rero uyu nyir'icumbi ntacyo kirimo, ibyo ufite byose ni ibyo yaguhaye kugira ngo ubashe kubibwira n'abandi, ubashe kubagirira umumaro. Izi denari ebyiri zari zihagije. Impamvu yamubwiye ngo ibyo uzatanga birenze ku byo gusa nzabikwishyura ngarutse, we yari abizi ko nta kindi yagerekaho, ahubwo gusa yamweretse ko ibyo yaramusigiye birahagije. Mu rundi rugero ubundi birahagije. Izi denari ebyiri abigisha ba teoloji bavuga ko ngo ari isezerano rya kera n'irishya, ariko si byo, ntabwo ari idenari ebyiri. Ni ukuvuga ngo Bibiliya muri Yohana ibice 3:16 baravuga ngo kuko Imana yakunze abari mu isi cyane byatumye itanga umwana wayo w'ikinege kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho. Ni ukuvuga ngo izi denari ebyiri ni ugupfa no kuzuka bya Yesu, niyo ndishyi y'icyaha yuzuye. Niyo umuntu arwarishwa hanyuma Yesu akazagaruka, wa muntu ari amahoro, akamwishyira atagira ikizinga, atagira umunkanyari. Haleluya. Imana itugirire neza kandi Imana idufashe. Ni ukuvuga ngo idenari ebyiri ni ibintu by'Imana bihagije, nta cyawe wakongeraho, ni ibyo byasigiwe nyir'icumbi. None wumva mu byo Yesu yakoze wagerekaho iki kugira ngo umuntu abashe gukira? Hari ikintu umuntu yarenzaho? Ibyo tuvuga mu byo Yesu yakoze, tuvuga gupfa no kuzuka bya Kristo. Umuntu iyo abyizeye nawe ahabwa ubugingo buhoraho. Imana itugirire neza kandi Imana idufashe basoze, hanyuma n'abandi nabo bagire icyo bavuga. Murakoze cyane. Ngwino kugira ngo urukundo ruhebuje byose by'ingenzi. Nubwo navuga indimi z'abantu n'iz'abamarayika, ariko singire urukundo ahindutse nk'umuringa uvuga cyangwa icyuma kirenga. Kandi nubwo nagira impano yo kuganira kumenya ibihishwe byose n'ubwenge bwose, kandi nubwo nagira kwizera kose nkabasha gukuraho imisozi, ariko singire urukundo ntacyo nabona. Kandi nubwo natanga ibyanjye byose ngaburira abakeneye ndetse yitanga ubwanjye ngo ntwite, ariko singire urukundo ntacyo byamarira. Urukundo rurihangana, rukagira neza, urukundo ntirugira ishyari, urukundo ntirwirarira, ntirwihimbaza, ntirukora ibiteye isoni, ntirushaka ibyarwo, ntiruhutiraho, ntirutekereza ikibi ku bantu, ntirwishimira gukiranuka kw'abandi,
ahubwo turashimira tubabarira byose bizera byose biringira byose bigaragara byose urukundo ntabwo ruzashira guhanura kuzarangizwa no kuvuga indimi kuzagira iherezo ubwenge nabwo buzakurwaho kuko tumenyaho igice kandi duhanuraho igice ariko ubwo igishyitse rwose kizasohora bya bindi bidashyitse bizakurwa haleluya ijambo ry'Imana nanjye kumufashanya naribisangiza ko ibintu byose ari urukundo haleluya dushimira Imana rero ni urukundo rukundo Imana yarumvaye kandi urwo rukundo ntabwo umwana w'umuntu ari ubasha kurondora ahubwo Imana ngo niyo irondora imitima ikayimenya ukamenya ko nyine turabukiranutse haleluya kandi namwe urukundo ni ubutumwa bwiza haleluya narishimira kandi ari kumfasha mu Yesu Rwanda aho yandika ngo mumenye n'ubwinshi bw'imbaraga zayo tugira kugira izo twebwe abizeye izo iha twebwe abizeye nk'uko imbaraga z'ububasha bwayo zikomeye ndashima Imana nyine yuko yaduhaye kumenya kandi n'ubu ntabwo turabimenya neza ahubwo turushaho kumenya tumenye abo turiho bwo kwizera kandi nuko ndakuvuga ngo tumenye neza kuko n'ubu ngubu kera iyo tugezeho tumenyeho agace ariko tubimenye neza nibwo tubasha kugira kuzura neza Imana rero nk'uko nabivuze hano tugira gahunda yo kungurana niba hari ikintu kidasobanutse cyangwa kitavugitse neza tukagisobanuza kugira ngo ibintu bisobanuke neza. Mwene data Joseph hari amagambo adusomeye mu gitabo mu ivanjiri uko yanditswe na Luka igice cya 10 uhereye ku murongo wa 25. Ni inkuru twese tuzi ariko dushobora kuba tutumva kimwe uko byanditswe twese turabizi ariko uko bisobanurwa ushobora kubyumva ukwawe ukabyumva ukwanjye undi akabyumva none kugira ngo twungurane tuvanga duhamanije ku buryo ejo nuhura na Aime akakubaza iki kintu uzagisobanura nk'uko nagisobanura cyangwa se nk'uko Venuste nawe yagisobanura. Murabyumva neza ibyo uko niko duterana kandi aho umuyaga uhuhiye nyine cyangwa aho werekeje natwe niyo tujya. Niba umwuka wera nyine yerekeje ahangaha ubwo turakurikira ubuyobozi bw'umwuka kugira ngo tugere nyine aho Imana ishaka ko tugera. None mwabyumvise gute? Kugira ngo tubiganireho hano murahamanya n'ibyo yavuze 100% cyangwa hari akabazo mufite? Abo mwabyumvise neza? Ikibazo nagizemo ikibazo nagisemo ubundi naha muri Mariko 19 sanzemo Yesu yaganiraga n'abantu mbere yuko tuzi yuko imirimo itegetswe n'amategeko itazatsindishiriza umuntu imbere y'Imana. Hanyuma ari gusoma iki cyanditswe 10 murongo 27 nako na 6 aha nyine Joseph wasoma
nawe aramusubiza ati byanditswe bite mu mategeko tuyasomamo ni iki no muri Mariko naho 19 uriya muntu abajije Yesu ngo nkore iki kugira ngo ndague ubwami, yaramusubije ngo uzi amategeko, arayamurondorera bangayo narayubahirije kuva mu bwana bwanjye. Rero ikibazo mfitemo nibaza iki Yesu yabanzaga gucisha abantu mu mategeko kandi atazatsindishiriza umuntu imbere y'Imana. Iki ni ikibazo gikomeye namwe nibaza. Kandi ubona ko n'umuntu niyo avuze ngo narayashoboye, Yesu agaruka akavuga ngo rero bihagije, arabura kimwe cyonyine cyo kureka nyine kugurisha ubundi ukaza ukankurikira. Enda akabazo nibaza harimo ikintu nagiye ntoramo cyitwa kwizera, ariko kuzatugeza imbere y'Imana, ariko imirimo itazadutsindishiriza. Ahubwo nibaza kuki Yesu abanza kugusubiza ku mategeko. Icyo kibazo yego uzi umugani w'ikinyarwanda uvuga ngo buryarya ihimwa n'indyamirizi. Icyatumaga Yesu abacisha mu mategeko ni uko yari azi ko nabo amategeko ariyo bubakiyeho. Yesu yabashaga kumenya igitekerezo cy'umuntu, ikiri mu mutima we, mbere y'uko yumva ijambo risohotse mu kanwa ke. Noneho Yesu akamusubiza nk'uko uwo muntu nawe ari. Ntabwo Yesu yamusubizaga nk'uko abajije, yamusubizaga nk'uko ari. Niyo mpamvu nari nciye umugani mu Kinyarwanda. Hari ikindi nanjye nyumvaho, hari ikindi mbyumvaho. Urabona Yesu kugira ngo ababwira ubundi aza aho ngaho yari kumwe n'abanyamategeko, ikindi ari ku ngoma y'amategeko. Ntabwo yari aje ngo ahita asenya amategeko kandi ari yarimo. Iyo yababwiraga rero yababwiraga nk'uri muri aya mategeko, ntabwo yababwiraga nk'ugiye kuyavanaho, akabatsindisha ya mategeko bishingikiriza. Icyo gituma yabasubizaga, yababwiraga ngo muzi amategeko, anaza aravuga ngo sinje kuyakuraho, bakagira ngo nyine ubwo iyo avuga ngo baje kuyakuraho, ubwo ntabwo bari guhita bumva n'intego ye ntabwo yari kugerwaho, ariko yagombaga kubereka ko n'ubundi ari muri aya mategeko. Ariko noneho imbere iyo yababwiraga, yabategaga umutego w'ikigiye kuzakorwa kitari icyo ngicyo. Noneho akagenda yamwereka ko aya mategeko yayatsinze, akamubwira ati noneho hasigaye iki. Noneho agasanga cya kindi yibwiraga cy'amategeko, icyo ngicyo cyo ntabwo kivamo, kiri umunani. Ndatekereza ko ariko urakoze cyane Pastor Beniste. Yesu Kristo yari yambaye umubiri, yari umuntu ugaragara gutya nk'uko turebana hano, ariko ngo muri we niho hari kuzura kose k'ubumana. Rero yabashaga kugusoma mu bwonko, akagusoma mu mutima, akamenya icyo wibwira. Kubera ko ari mu isezerano ry'amategeko, n'ubundi yagombaga gukoresha amategeko kugeza yasohoreje he? Ku musaraba. Noneho rero hari icyanditswe nyine twumvise cyo muri Luka igice cya 10. Hano birumvikana ko ari umwigishamategeko wavuganaga na Yesu. Uyu mwigishamategeko yabajije ikibazo, Yesu nawe amusubirishije ikindi kibazo. Undi ngo ashaka kwigira shyashya. Ashatse kwigira shyashya, Yesu amucira umugani. Amaze kumucira umugani, arongera amubaza ikibazo ati none ko tubona ko umutanzi ntacyo yamariye uyu muntu, umurewe nawe ko yakikiye akigendera, muri aba bantu ko ari batatu, uwari mugenzi w'uwo muntu waguye mu gico cy'abambuzi ninde? Muri iki kibazo Yesu abashije uwo muntu ikibazo yari yabashije Yesu ni iki? Uyu mwigisha amategeko
mugenzi wanjye ninde? Mugenzi wanjye ninde? None Yesu nawe agiye kumubaza avuga ati mugenzi w'uwo muntu wavuye mu gico cy'abambuzi ninde? Mu yandi magambo urumva yaramubwiye iki? Yamubwiraga urumva yamubwira urabona Kristo na indi objectif we yatumye aza mu isi kugira ngo aganira n'aba bantu. Intego ya mbere kwari kugira ngo acungure umwana w'umuntu. Icyari kimuzuye n'icyari kimuhase rwari urukundo akunda umuntu. Icyo yagombaga kubwira uyu muntu rero yagombaga kubwira mugenzi we ati nawe ukunda uyu muntu. Mugenzi we reka babahereze mikoro hari. Ndagira ngo tugende gahoro gahoro iki kintu tucyumvikaneho neza. Ukuntu mbyumva Yesu yarafashe uwo mwigishamategeko amugereranya n'uwo mugenzi abambuzi bambuye, amushyira mu mwanya we nk'aho yavuganaga nawe, amushyize muri uwo mwanya w'uwo muntu wavuye mu gice cy'abambuzi. Nawe ni kwa tuva reka twumve nk'abashyize ku mugenzi we. Umva uyu mwigisha amategeko washatse kwigira cyaki yaje kumubaza ikibazo ngo nkorente kugira ngo mbone. Icyo ni ikibazo cya mbere. Ahubwo nta kibazo kirimo. Nkorente kugira ngo ndakwe ubugingo buhoraho. Bamucira umugani aramubwira ati zanditse. Ntabwo yahereye ko amucira umugani. Yabanje kumuzana kwanza mu mwanya we w'amategeko. Nkorente kugira ngo ndakwe ubugingo buhoraho. Yesu nawe aramureba kubera azi n'ibintu kimurimo kandi akabaza uwo muntu wari we. Uyu ni umwigisha amategeko kandi azi icyo amategeko avuga, kuko amategeko aravuga ngo nuyasohoza uzabeshwaho nayo. Iki Yesu yari azi ko umwigisha amategeko akizi. None Yesu nawe amusubirisha ikindi kibazo bati none mu mategeko byanditswe bite? Usoma mu iki? Mu kibazo cya Yesu harimo ibibazo bibiri. Byanditswe bite mu mategeko? Ariko se none usoma mu iki? Icyo yasomamo ni iki? Icyo yasomamo ni iki? Byanditswe bite? Ariko icyo yasomamo ni iki? None undi nawe yihutira gusubiza uko byanditswe kuko ni umwigisha amategeko arabizi. Biranditswe ukundisha Uwiteka umutima wawe wose n'ubwenge bwawe bwose n'imbaraga zawe zose kandi ukunde mugenzi wawe nk'uko wikunda. Urumva atabisubije neza? Amaze gusubiza gutyo rero kugira ngo Yesu yamushimye kubera yuko ahagaze mu kuri. Erega ushobora kuvuga ukuri kandi utari umunyakuri. Ni nk'uko shitani yavuga ukuri ariko ntibituma ataba noneho Yesu yumva unda abikubise neza, abisobanuye nk'uko byanditswe, ariko yirinze